Ari Ndashaka serious cyane, iteshamutwe. Oya, nawe ugutesha kugira utakaye n'ubundi umunwa. wagiye. Utangiye kwita umuntu utesha iki gikobwa, none se utangiye kwita, bakomeje kuryana hagati yabo. Bahuje ibinuza se? Toka shitani. Ni birakomeye rero. Umudemba arambwira ati: "Wakicucu, uriya ni umutinganyi." Ntumutinganyi gute se? Ati: "Uriya akunda abagabo, azakuroma." Bro, nagize ubwoba, ndahaba, ndagenda. Wibaze ko narafashe nimero, yaramaze ngo ushobora kubona amaye nimero, ndagenda mpindura telefone, nta nimero namuhaye, ni izina ry'Imana. So ndavuga ati: "Umuzungu arankijije." Muzungu uri kumpa nimero, bro, ampa nimero, uri kumva, ndayandika, arambwira: "Thank you, thank you." Nyine ni ikintu, urukundo rwinshi, nkavuga ati: "Ambonyemo inzara yo muri Afurika, yazankiza." Mba, akimara kugera, umudemba arambwira ati: "Wakicucu, uriya ni umutinganyi." Ntumutinganyi gute se? Ati: "Uriya akunda abagabo, azakuroma." Bro, nagize ubwoba, ndahaba, ndagenda. Wibaze ko narafashe nimero, yaramaze ngo ushobora kubona amaye nimero, ndagenda mpindura telefone, nta nimero namuhaye, ni izina ry'Imana. So ibiboro bibaho, abatinganyi babaho, man, kandi baba bari sérieux. Oya, ngo twiyakire, ni benshi, ntabwo ari ukuvuga ngo babaho cyangwa ntabwo ari umwe cyangwa babiri cyangwa batatu. Ni benshi birenze uko ubitekereza. Ariko nyine ku bagabo ntabwo ku bagabo njya mbikurura ngo mbyumve. Ku bagore ça va, ariko bro, ku mugabo, man, wenda umugore bafumbatana nka kuriya ari kubitubwira Mutoni, byagenda ukundi, ariko wowe uri gukurura image y'abagabo, eh? Uri gukurura ibigabo bibiri biryamanye, bari gusomana, bari gukubana nk'ubwanwa, eh. Ngaho ibaze noneho iyi story, Mutoni, iyi story ya umukwe, ni ukuvuga ngo ugiye kwitegereza abangaba, ni ukuvuga ngo se w'uyu mukobwa ashobora kuba yararyamanaga n'uriya mutipe, ahubwo amuha umukobwa we mu rwego rwo kujijisha, urumva, amushyingira umukobwa we kugira ngo atazamubura. Ariko kugira ngo atajya kure ye. Atajya kure ye. Kuko ntabwo wakeka ko papa wawe yaba ari kuguca inyuma ku muhungu, ku mugabo mubana. Ariko se iyi Mana nayo Imana ntabwo ikiri sérieux, man. Utegereje iki? Iyi si waje ukayita ibishanga, ukazarema abandi bantu. Guhamagara umugabo wawe saa 7 z'ijoro, nubwo yamara icyumweru, avuga ati: "Ndi kumwe na papa, hari business turi gupanga," birumvikana. Akira muguhe muvugane, dore ngo turi kumwe. Wiki ari mbabare Bisobanutse. Uri kumva, wenda ni uko yaduhaye story igice. Ibaze wakumva mu bakobwa bari ahangaha, muze kutubwira, papa wawe ukubyara yaba ari kumwe n'umugabo wawe, ukumva niyo bamarana n'ukwezi, wumva hari ikibazo? Nta kibazo wabigiraho. Eh? Nta kibazo wabigiraho. Nta na kimwe, bro, eh? Mungu wangu sha, ibintu bijyanye n'imibonano mpuzabitsina byamaze kuba umwanda n'iseseme, nta kindi kintu twabikoraho, ndabarahiye. Ni uguhama hamwe rero mu gatuza. None se niba siko ashobora kuguca inyuma, mbere twari tuzi ko nyina w'umuntu ashobora guca umuhungu ashobora guca umukobwa w'inyuma, wenda akarongorwa n'umukwe we. Twari tuzi ko umugabo ashobora guca umuhungu w'inyuma akarongora umukazana we. None se ibi ngibi, iyi si iragana he? Imana itegereje iki kweri? Get your big man in Rwanda. Ngaho nimuduhereze indi testimony, mutubwire. None se story zirarangiye, murarangije, mutangiye nta wundi muntu ufite ubuhamya? Sanyu, Sanyu Rumane. Nangiye kubwira Sanyo atubwira akana bamaze icyumweru ko nta cyabaye. Ariko ndakwiyamye, gasopo, genda iyo hirya, wabwangatiwe, mbwira ku bana. Niba nta cyabaye, ntacyo naduha ubuhamya. Sanyu. Yes. Noneho ifoto washyizeho ko nta kibuno gihari, chérie? Aya narebe. Umva shushu bébé. Arahari. Mumva nturi kwitaba, igira hino gato, enda hano, chérie. Ibintu turi kuvuga uri kubyumva? Bwira. Oya. Ntabwo wabyumvishe? Ni biki? Hano abantu bakomeje kuryana hagati yabo. Ah, bahuje ibinuza se? Toka shitani. Ni birakomeye. Bazashya. Ibi bintu wabivugaho iki wowe? Ndamubwire ahubwo. Yego. Dore wa muntu nakubwiye ubana n'undi. Ntuvuge amazina, ndagusabye. Namubonye. Wamubonye? Ndaza kumukwereka. Urabeshya. Ndaza kumukwereka, man. Kiri utegereje iki? Send it to me neza neza. Nyine kuri WhatsApp bitwaye iki? Yaba we. Ku bantu mutabizi, nabo ni nk'iyo gahunda, nabo baryamana bahuje ibitsina. Nabo barya kana, nabo ni uko, ni nk'ibi ngibi byose. Ntegereje, ndi kureba niba ntuza yawe ipopinga. Hari iyo ufite bari kumwe? Oya. Nta kibazo, mpereza iy'umugabo. Umugabo ni nde? Nta mukobwa uraducumuza iyi foto ushyizeho. Ucuruza abantu b'abandi wowe. Godfather, twebwe ibyo bintu wapi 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 rwose. Ntabwo tubizi. Taro, ndagagaye. Nanjye numiwe. Ko ari keza. Kandi baritirana. Nabibonye. Ndapfuye yababa we. Uze kureba ahantu neza urambwira. Yesu. Yewe. Kuba igitare cy'amahanga bayiwande. Okay, abantu mufungure mic zanyu, mukomeze mudutere story. Rwanda ndakubona, mutubwire, mufungure mic, mufungure mic. Ndabamanura nzamura abakobwa n'ubundi, dore abahungu bamuranga mudashobora kuganira, cyangwa nzane pasiteri adusengere. Niko busande mwagiye. Ese ubundi Jack Kamanutse atazusengeye pasiteri? Oya. Nyuma y'ibiganiro nk'ibi byuzuye ibyaha. Nyuma y'ibi biganiro ndi kumva ntafite umwuka wo gusenga. Jack se yaje akadusengera. Jack adusengera. Jack. Thank you, thank you, thank you, big man, thank you so much. Jack w'umusheri wanjye. Bebo, Jack bite? Chérie, Ese Jackie? Sawa. Jackie, Oh. ugaceceka wabaye amahoro. Aha. Jack ntabwo apfa kuvuga cyane iyo mpari. Yariyubitseho akabyara, ubu ibintu byarakomeye. Jack. Yibitse. Jack we. Wishu, Biriya bintu rata ntuzabigemo. Jackie, ngwino udutere story, ngwino udutere story. Biriya bintu ntabwo umva, biriya bintu niyo naba nabuze ayo kwishyura inzu n'izina ry'Imana, najya mu Niyo muhanda nkatega. Ariko Jackie, wowe Uwagutera unabigiyemo unabigiyemo wa mweru. Unabigiyemo wowe waba umugabo. Izina ry'Imana ntabwo ibyana nabiyekeye. Ubigiyemo wowe wabarongora, ni wowe waba uri umugabo. N'abarongoresha iki se, Godfa? Abandi babarongoresha iki? Mane cyazwa nkubwiye ni hatari. Godfather, reka mvugane na Rwanda King. Papa arazinga, arashaka kuzaremera Jackie, chérie wanjye Jackie. Ngwino muri Yo. studio, ariko se washyizeho kamera Jackie bakagutama? Reba muri commentaire, sibyo? Wibita Rwanda King, umwandikire, umutemo nimero akuremere, abivugiye mu ruhame. Ari sérieux cyane iteshamutwe? Oya, nawe ugutesha utakare Ugira n'ubundi umunwa. wagiye. Utangiye kwita umuntu itesha iki gikobwa, none se utangiye kwita itesha mutwe kandi ashaka kugutama? Mbese njye baranyobewe. Rwanda, thank you, man. Kwinshi rega. Man, umwana agiye kugutamo utunimero, Rwanda agiye kugutamo utunimero, umuremere kabisa. Kandi ni chérie wanjye, nakubwira nawe uzampamagare tubivugane. Sinkivuga nabi rwose, basi sorry. Ngaho tumutemo utwo tunimero rero, nta nutinda ntumwihere. Ninde ufite urusaku? Ntumuhe. Niko sande. Nta ufite ibintu biri gukorogotwa. Ariko ibintu Jackie wagira ngo byakorwa. areba ubushogora. Sinzi ibintu sande, niba ari ifite mu écouteurs, niba ari hehe, niba ari Biracyari kuvuga, biracyari kuvuga. Ntukubi. Birashize. Kubangamira ya. Nari nzi kwikuba hera. Niko Godfather. We. Muri kuba ahantu ni Imana ijya kurimbura. Kwikuba ni iki? Imana ijya kurimbura Sodoma na Gomora, ngo abantu babo bakoze imibonano mpuzabitsina bigeze irashira, barayibura burundu. Ariko se wowe ibyo ngibyo byo muri Sodoma ubwo ni iki ko yanabayeho? Ngo bakoze imibonano bageze aho irashira, babona ntayisigaye, ngo basigaje kurongora abamarayika gusa. Ngo iki niko Jackie, urashaka kubura ko nta mukobwa uragutereta? Sha mana yanjye, baranireta, ariko nyine njyewe mba nibereye mu bagabo, abakobwa wapi. Ngo iki? Turashize. Njyewe nkunda abagabo, man. Cyane se. Ngo nahemukira amaniga. Uwo ninde usoma ijambo? Ariko se reka mbabwire, rimwe, kabiri, gatatu, uwo badashobora kuvuga manuka. Abantu mushaka kuza hano mugateka mukonkoboke mu mwibanure. Yego, ku Godfa, ehe. Ntabwo ari uko bikora. Byagenze bite? Ntabwo mwaza kuri mwaje hano mwaje kwifotoza kwanza, mushyiraho kamera mwese birahinduka. Yesu. Udashyiraho kamera ucanga manuka. Mbega yari yagiye hehe? Birahindutse. Tubabarire rwose. Udashyiraho kamera imanure. Dutere ibistory, ariko ibyo Abadashaka gushyiraho kamera mukonkoboke. Gaera, ngwino. Mwese mufate urugero kuri Gaera. Gaera afungura kamera, mwese n'abashaka uko. Urandurira ndi. No mu kazi, Godfa do, ndi mu kazi do. Uri mu kazi? Ngwino nkurebe, ngwino uzuhuze, utange excuse nakubonye. Reba ukuntu uri umukobwa mwiza kuva buri munsi, uri umukobwa mwiza gutya. Wambeshe umukobwa mwiza gutya, nagutereta. Wambeshe TikTok Universe, uri umukobwa mwiza, Jesus. Nzayigwa do, ndi mu kazi, mbabarira. Ufite na fosette, Jesus Christ! Uzi ko nzi kuri umukecuru? Yego, mbabarira. Wallahi iriya foto yawe ufite ukuntu umeze, nabonaga umeze nka mama, wambaye imyenda ya mama. Oya, ndi mu kazi do, ndi mu kazi. Oya, yakore uze kuyantamo. Dore muri Amerika bagiye no kubafungira TikTok, bazayafunge maze kurya ku yawe. Bikore. Ndacyari gutekereza isura yawe, mbabarira. Tuncumuraho, ushyira ibi ngibi rwose wabonye ntari umusore mwiza? Samba nakunze ubwanwa bwawe. Ngaho binyereke, ndashaka ngo ziriya ndege uzimanure, urumva? Manuraho ziriya ndege, ndashaka kugira ngo uzimanure, nibwo uraba ubimbwiye neza. Wamubonye mwegakazi? N'abandi mufungure. Neri rimwe, neri kabiri, Kazi wa. Neri gatatu, neri manuka. Isimbi modo zamuka. Ah, Rwanda amereye nabi umuntu bita Jackie. Thank you so much, Rwanda. Ah, Uyu Neri. mujura. Jackie se ubu aremera ko Rwanda atajya abeshya? None ibi ngibi yashaka kandi. Thank you, big man, thank you for blessing her. Jackie, nanjye nako Rwanda, nanjye ndi imfubyi. Ibi mama waramusabye, ushobora mugira ute? Ndebera. Turashize, mana y'isi n'ijuru. Isi bifungura kamera. Ushobora.